Indirimbo yitwa "I Grow Up Like This" ni iya Riratu. Wowe ukijya hano bwa mbere, bikagusiga ukoze subscribe kugira ngo dukomeze kubana no mu zindi, ukande no ku nzogera kugira ngo buri kintu cyose kikugera. Nakuriye mu nzu hamwe hari hacecetse, nize kumva gusa simvuge. Nabonaga inzozi zanjye zifungiranye ahantu mu gihe buri umwe yabaga yiryamiye mu mahoro. Nize kumwenyura n'igihe ibintu bimeze nabi, niga ko uburibwe ari ikintu cyo kwirengagiza. Nari nkiri umwana ariko nkumva nsa nkaho nkuze, nkaho nahozeho kuva kera. Sinigeze niga kuba umunyamurava, nize kubura. Nize ko urukundo rushobora kukubabaza, ndetse no guceceka bitekanye kurusha kure. Sinigeze nangirika, byabereye mo imbere ku buryo nta muntu wigeze abona. Nize kubaho mbana n'ibitekerezo byinshi nkaho nari umuntu kuri ibyo byose. Bambazaga impamvu mpora meze gutya, impamvu najya numva meze neza. Gusa narakuze, nkurira mu kwangirika kandi ntibyigeze bigenda. Nakuze mfite ubwoba bwo gukora ikintu kibi. Nubwo nageragezaga, buri jambo ryose ryasaga nkaho ari isuku, buri mutwaro wose nabaga mwikoreye ku rutugu. Ntabwo nigeze numva ntekanye. Nize ko ntagomba kurira. Nashyinguye ibyiyumviro byanjye kure, ndetse niga kubeshya igihe bambaje niba ameze neza. Sinigeze niga kuba umunyembaraga, nize kudakenera ikintu. Nize kwikorera buri kimwe, ndetse sinigeze mva ku buryo buri muntu wese yabibona. Sinigeze nangirika, ahubwo byabereyemo imbere ku buryo nta muntu wigeze abona. Nize kubaho mbana n'ibitekerezo byinshi ku buryo byara bambazaga impamvu mpora ameze gutya, bakambaza impamvu najya numva ameze neza. Gusa narakuze, nkurira mu kwangirika kandi ntibyigeze bigenda. Nakuze niga kuguma ncecetse kubera ko buri gihe buri kintu cyose navugaga cyarangarukira. Nabonaga abantu bagenda mu buribwe bwanjye bw'ahahise nk'aho hari icyo nari cyo batajyaga babona. Nari nkiri umwana gusa nkuze mu bitekerezo, nkaba mpagaze ku nkuta mbaza Imana icyo nakoze kibi ku buryo nkwiye kwiyumvamo ikintu kidahari. Ntabwo nari nkeneye ibirenze, ahubwo nari nkeneye umuntu. Nasabaga ubufasha ndetse nkeneye buri kimwe, gusa nararetse bitwaramo imbere muri njye. Nahagaritse kwibaza iby'icyizere, ntekereza gutekereza ko ibintu byahinduka, ahubwo nafashe mu mutwe ya majwi yo gukomereka kugira ngo ngaragaze ko ntabagaho cyangwa nari umusazi. Baravuze ngo ndeke iyo bigende, gusa ntawe twigeze dusangira. Gusa ntiwakuze gutyo, wakuze gutya, ndetse wiga ko ubugoryi aba ari ubwa nyabwo. Sinigeze nangirika. Narerewe hamwe numva nta kintu gitekanye. Sinigeze nangirika, ahubwo nangiritse gake gake ku buryo ntawabashaga kubibona. Nakuze nsoma iyi mirongo ya buri kimwe bafataga, kubera ko byasaga nkaho naniwe cyangwa nabuze, nayobye. Uwemenya ko ntigeze mpitamo ubuzima, njye nakuze muri iyi nzira. Ntabwo ndi umunyarwenya, ndi kubabwiza ukuri, uku niko narokotse. Ntabwo nigeze nkura niga kubaho, nakuze niga kubaho ndi muzima. Ya.